Tubasuhuze cyane mwese mubana natwe kuri Connection TV ngende Claude Ngoka Connection TV twageza ibiganiro yibitanukanye ariko nanone twaje no mwihari ko basesenguzi aho dusesengura bimwe mu biganiro tse n'ingingo zigiye zigarukaho mu nsanyamatsiko uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu akaba ari umusesenguzi ni Maître AB turifuza kugaruka cyane kubijyanye n'amakuru ya Trump ariko nane Trump ntabwo atandukana cyane n'aba Republicain uyu munsi rero twa twifuje kugaruka kuri aya makuru cyane cyane ko hari byinshi biri kuvugwa nyuma y'iraswa ry'umugabo wahoze ayobora leta zunze ubumwe za Amerika ku murongo wa telefone ndi kumwe na Maître AB maranyumva neza yenda kumva yego turagusuhuje cyane kuri Connection TV ukomera yego nawe uzanyura mu nyamakuru hirya no hino ariko nane duherukana turimo tuvuga ku makuru yaramaze kutugeraho yiraswa rya Trump ariko twabonye abantu barabyakiye mu buryo butandukanye ariko nanone kuri ubu nifuje kubaza ese nyuma yiraswa ry'uwahoze ari perezida wa Amerika Donald Trump hari byinshi byavuzwe ku mihanda ndetse n'abasesenguzi bamwe bakavuga ati uyu mugabo biragoye ko umuntu yaraswa akaraswa ugutwi kandi yarashwe na mudahusha ariko nanone bakavuga ati ni ibintu byakozwe kugira ngo uyu mugabo yongere yamamare yongere igarurira imitima y'abamukurikira gusa nanone abandi bakavuga ati biragoye ko umuntu yakinisha ibintu nk'ibi ku isasu kuko ridafashe no gutwi hari igihe ryafata n'umutwe ibi kuri mwebwe mwabyakire mute amakuru na n'ubu agezweho n'ayahe nyuma y'iraswa ry'uyu mugabo Maître AB rero ejo ku mihanda hari naho twabivuzeho ariko mbabwira rwose ni nta muntu afata iriya risike yuko yahagarara hanyuma umuntu ufite rifle akamurasa ku gutwi nta muntu afata iyo risike rwose byo ntabwo ari ntuza ari ingingo abantu bakabaye bajyaho impaka kuraswa kwe byarateguwe icyo FBI irimo irareba irimo wareba Sebra Thomas Crook wamurashe umusore w'imyaka 20 ukiri muto yaba yarabigambiriye ate se haba hari abamutumye se yaba yarabyiwe ku giti cye yarabikoze abigambiriye ubwo nibyo barimo bakora ariko harimo akantu kadasobanutse amabanga yo kubivuga uko abyumva cyangwa se abibona n'uko abazungu bo bwabo bari kubivuga ku mihanda yabo kuko ku mihanda y'abazungu ho harashyushye cyane harimo haratutumba uruntu hagati yabo abademokrate n'abarepublicans ubungubu rwose uvuze ko hariho tension rwose iri hafi ku blastinga ikaba yatsandara nakanya nko gumbya rwose kuba twakwisanga mu bintu bikomeye cyane nk'ibyabaye mu 1965 ubwo amajyepfo n'amajyaruguru atumvikanaga ku icibwa ry'ubucakara ubu rero nabo ibyo bapfa ni ibintu bishingiye n'ubundi ku mitekerereze ku myumvire uko sosiyete zabo zagombye kuba zibayeho rero mu by'ukuri dukurikije ukuntu Biden yigaruriye inzego zose iz'ubutabera iza gipolisi iza FBI urabona yuko n'ubundi bizavamo bizagaragaza yuko iriya attempt ntaho yari ihuriye n'uwo ari we wese waba waramutumye ariko urabona yuko hariho rwose amakimbirane hagati ya ibitwa ba deep step iki organization ntarasobanukirwa nta n'umuntu ushaka kukimenya twanabivuzeho ubushize ni babantu ni ya ligue y'abantu babakire bafite iyo liberalisme ariko niba uyihagarariye ari hejuru i Burayi hari abasesenguzi bavuga yuko impamvu ari Burayi ushaka kugira ngo intambara ya Ukraine ikomeze ibeho kandi Amerika iteye inkunga abo bantu ubwabo bafite amafaranga menshi cyane icyo baba bakeneye ni ugutegeka abanyapolitike kuko na papa ubwe baramutegeka
cyangwa se arabatutsi sinzi ni organization nini cyane mwatamenya ngo arayiha umuyobozi wayo ni runaka gusa ikigaragara nuko bavuga ko ari yabakire ariko Elon Musk we akaba ari ku ruhande rw'abaturage urakoze cyane ariko iyo ukomoje ku ijambo abakire abantu bazi ko Trump ari umukire Maitre Abe bitandukanye na hehe giragira itandukaniro udusangiza hagati y'aba bakire uri kutuganirizaho Trump ntabwo ari umukire ugereranyije nabo turiho turavuga uko Trump we ubutunzi bwe buri muri real estate nuko ari umurage n'ubundi yasigiwe na se ariko akaba ari n'umuntu wagiye uba umuinfluencer ku myaka ye nkaho mu biganiro yagiranaga na ba Oprah Winfrey kera ariko kandi n'imijyi ikomeye akagiramo amazu ariko haba hari abantu babakire none se bo Trump amwiranye n'aba Rockefellers bamwiranye se n'aba bariya ba hari n'abantu nyine barimo za Morgan hari n'amasosiyete menshi ariko ubundi ushobora gusanga hafi ya yose agizwe n'abantu bamwe nka Mastercard ba nyirayo ni abakire cyane hari uburyo abayobora amabanki abayobora ibigo n'izo ni farms zikomeye cyane ku buryo kumenya ba nyirazo ko bakora ntabwo babyoroshye ngira ngo imwe mu mpamvu yatumye ntekereza kongera guhamagara no kugira ngo dusesengurire ni kuri wa mbere aho habaye Republican National Convention mu by'ukuri bikagaragara ko iba buri rimwe mu myaka ine ariko none uyu munsi bikaba byateganyijwe ko igomba kwitabirwa n'abantu bagera ku 50,000 reka tugaruke kuri iyi Republican National Convention mbere yuko twinjira byimbitse mu makuru y'aya matora ari hano muri Leta Zunze za Amerika dusobanurire abantu badukurikiye kuri Connection TV iyi Republican National Convention yatangiye uyu munsi imeze ite umuntu yasobanura gute urabona fata urugero rworoshye urabona nka RPF Inkotanyi katuzi yuko wenda mu buryo budasubirwaho Paul Kagame ashobora kuba umukandida ariko urivuga ko habayeho convention yabereye muri Intare Arena hateraniye 3,000 noneho bakemeza yuko umukandida wabo bidasubirwaho abaye nyakubahwa Paul Kagame so rero no mu ba Republicans bwari muri ubwo buryo bwo kuvuga n'abavuga ati noneho ku mugaragaro natwe bidasubirwaho nta umushidikanyaho motion yuko Trump abaye umukandida bakanabitorera noneho n'amastate akagenda agaragaza uko amushyigikiye banyuma bubwo bagakubita inyundo bakavuga bati ubwo uhereye none nta niwe wenyine nta wundi wazamura kandidatire cyangwa interest yo kuba yabahagarariza nuko nkuko uyu munsi wari umeze ariko nanone uwo mukandida wemejwe abafite nawe ububasha noneho bwo guhita yihitiramo umuzamwungiriza nka vice president vice president ufite nawe ubureba ibikorwa by'amasena n'iki akazi ke ntabwo kaba ari international ariko imbere mu gihugu burya aba ari we usa n'uri hejuru ya sena mu buryo bwo kumenya se sena zikora gute buraba ari executive ariko ukorana na legislative ubwo rero nyuma yaho nawe ahita ahitamo uzamwungiriza ndetse bakavuga ngo ni acclamation ni ugucurira gusa ntabwo bavuga ngo bamutore icyo mukora muracurira mwe hacurira bake hacurira benshi ubwo wateganyije kuba perezida amaze guhitamo uzamwungiriza abantu baracurira hanyuma nawe bakamwemeza nk'uzaba vice perezida nuko uyu munsi muri make wari umeze wenda wabaye umunsi wo kugarura amarangamutima ashingiye ku mateka ya Amerika yo kwiragiza Imana yo kugarura za values zabo za mbere byari ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bigaragaza igitandukaniro byo kwerekana yuko noneho bo bashyize imbere umuturage
ibindi tutazakivuga mukanya. Yego, ukomeje ku ijambo nifuza ko tutarirenga, values z'Abanyamerika za mbere ni izihe? Bo, values z'Abanyamerika rero za mbere nizo twavuga n'umuntu ubushize twavuga kuri left and wing. Urikumva, usanga buri gihugu bafite ukuntu bitwa ariko batandukanywa na bya bice bibiri, iburyo ibumoso. Urumva? So nukuvuga ngo aba liberaliste ni abantu bavuga bati umuntu uburenganzira bushingiye kuri individu, umuntu ku giti cye yakora ibyo yishakiye nta wundi muntu umuvuzeho, nta muntu umunenze. Ubwo hazamo bwa burenganzira bundi bwose bushamikiyeho, iya mbere ni abortion, ya kabiri ni sexual orientation, ya gatatu ni dini, ya kane mbese aba ari sinzi ukuntu nabyita nka kuperivertisa abantu, sinzi uko nabivuga, ariko aba ari ubwo burenganzira bushingiye ku muntu. Mu gihe abadruwate baba bashingiye imbere na mbere bita gukunda igihugu, urumva, cya kabiri haba hashingiyeho umuco cya gihugu, values bagenderaho, wenda gusenga, abizi ko bazungu bose nibo bazanye iyobokamana, nibo bari kwirakwije ku isi hose. Hanyuma abo bantu rero bakunda kuvuga ati buri gihugu kigire akarango kacyo, kigire uko kibaho, ubanye n'amahanga bugendere ko buri wese aba ari iwabo, undi ari iwabo, noneho atari uko abantu bari buve mu gice kimwe ngo baze bature mu kindi, habeho ku noneho iyo niyo migration ibe iri no control. So muri make ni nk'uko nibyo navuga n'izo ngingo nyamukuru mukuru ziba zibatandukanya, ariko ikindi haba hashingiyeho noneho no uko na capitalism. Buriya ba Republican bakemera yuko noneho bateza imbere ubukungu bushingiye ku babantu bifite bagakoresha batoya, atari uko abakiriro bakeneshe kugira ngo noneho abaturage bo hasi babeho badafite akazi batigenga, ahubwo bafashwa na leta cyangwa se n'izindi NGO. Ni gutyo muri make nabivuga. Wenda ntihazabura abashakashatsi bafiteho umwanya bakabigaragaza neza, kuko nanjye ni ibintu nagiye nkurikirana, ariko muri iyi minsi biri gushyuha, biri kugenda no bigaragaza left and right, wa mugani wabo black and white biri gutandukana. Ntabwo ndi kumenya neza kugira ngo byinjiremo, ariko muri make ni nk'uko bimeze. Yego, ngira ngo tugarutse rero ku byabaye kuri uyu munsi. Umunsi urangiye neza neza, Donald Trump ahisemo Senator Vinci, ngira ngo uyu ni umugabo uzwi cyane muri state ya Ohio kuba ari we wazamubera vice president cyangwa se vice perezida mu gihe yaramuka atsinze amatora, ndetse akaba na wamuherekeza muri ibi bikorwa byose bijyanye no kwiyamamaza kugira ngo ashobore gutsindira umwanya mukuru w'igihugu. Uyu mugabo rero watowe ni umugabo umeze gute abantu badukurikiye n'iki kintu wamuvugaho? Uyu yitwaga mbere na mbere yitwaga James Donald Bowman, akaba aravukiye muri state ya Ohio, ariko ise na nyina bo bakomoka muri Kentucky, bakaba barimukiye aho hantu muri Ohio muri Middletown bajya gushaka akazi. So nawe rero yavukiye aho ngaho muri Middletown Ohio, avukiye mu muryango rwose ukennye, abastruggling nk'abandi bose bajya muri company bagakora mu ma warehouse cyangwa mu ma plant runaka. Yavutse mu kwezi kwa 8 tariki 2 2024, ni muto rwose ndende nasho yacu. Hanyuma yanakoze n'igisirikari rwose, n'umuntu rwose nawe ahageze ni ibitangaza, bari gukwesha amagambo yuko ari we noneho the real American dream, kuko yavuye hasi akaba ageze hejuru, mu gihe uko sisitemu ya Amerika iteye bitakura ko umuntu apfa hasi akagera hejuru.
bo rero mu 2016 yanditse igitabo yise Hillbilly Elegy, a memoir of a family and culture crisis. Niho nabyita Hillbilly na gace nyine yavugaga ko mu cyaro akagirikana umuryango ukuntu wa umuryango wabaga umeze ono akanerekana n'uburyo habayeho ikibazo cy'umuco abantu batagira umuco ndetse ni igitabo cyakunzwe cyane n'abanyamerika kurya abanyamerika benshi basubijwe mu mateka yabo ya mbere yavugaga nyine ukuntu abantu babonaga akazi akaba yakora ashingiye ku kazi k'amaboko k'ingufu akaba yakwiteza imbere ariko ubu ngubu bikaba ibintu bitagishoboka no kurya abantu niba batagakunda hari abaye ikinyo n'amafilime kandi amafilime yakunzwe cyane n'igitabo cye yarakunzwe icyo cyamutumye mbese muri make amenyekana ariko yize muri Ohio State University yiga no muri Yale University ndetse amaze kumenyekana cyane yakoze muri Silicon Valley nk'umuligo advisor naho ngaho noneho yagize iyo ntuza visibility aniyamamaza kujya muri Sena kuko yagiye muri Sena ari muto cyane ubu ngubu arumva afite imyaka 39 kuva 2020 ari muri Sena ntabwo na nagiye neza yagiye yinjiye muri Sena gusa icyo nzi ni uko kugira ngo agaragaze ko ashyigikiye Trump ni igihe ya January 6 abantu bamukurikiranaga kugira ngo bashinge Trump mu nkiko we yagaragaje rwose yego yagaragaje ko rwose abaturage bari bafite uburenganzira bwo kugaragaza kutishimira ibyavuye mu matora kutishimira support ko nta ruhare Trump yagombye kuba abibiryozwaho muri make naho ngaho yagize ariko ni ikimenyetso cyiza cy'inyota abanyamerika cyane cyane b'abazungu bo mu byaro bafite bakeneye kubona ya America great again n'uyu munsi hari umu representative wafashe ijambo wo muri Ohio yitwa Brian Donalds nawe w'umu black w'umwirabura wagaragaje ko ari umwana uvuka ku musingo mam kuntu aho yageze bitoroshye ko ma public school ntakirimo nta nyine system yaho yapfuye ni byinshi cyane muri make ibya Amerika birebye akaga Amerika ifite ubu katangiye muri za 1962 burya Kennedy yishwe n'abarwanyaga impinduka ari gushaka sibyo yego umva Kennedy yaje ari guha abadamu uburenganzira abatabaza ari guca isengesho ryo mu ishuri bari kurica bari guca amategeko 10 muri class nyine bazaga nyine bari gushyiraho ibintu nyine iyo aya liberalism nka turi kuvuga aho umuntu agomba kubaho nta kintu kimukontrola so ubwo rero ibyo bituma abaturage bagira bibatera amacakubiri ariko nyine ko bagenda basivilize bagenda nyine babyakira nta kibazo ariko naho bigeze abanyamerika ntabwo bifuza ko abenshi ntabwo bifuza ko barenga ahangaha bari niyo mpamvu ejo rya Johnson rya speaker yavuze ngo satani arivuganye Trump ariko Imana yagize gute yatinze akaboko muri make abantu biri kubishakira kure naho ngaho ruzingingata ngira ngo imwe mu mpamvu bagaragaza yuko Donald Trump yaba yahisemo uyu musenateri kuba yamubera vice president ngira ngo cyane cyane baravuga yuko bitewe n'uko akomoka no muri biriya bice bya za Ohio bakavuga yuko mu by'ukuri azanafasha n'umugabo Trump kwigarura imitima y'abantu bari muri state nka za Pennsylvania za Michigan izi state zose ziri muri biriya bice bigaragara nk'aho ari muri Amerika yo hagati iki cyo urakibona gute cyane cyane ko biturutse ngo n'icyo umaze kutubwira yuko nawe uyu mugabo aturuka hasi iyo ngiyo yagiye azamuka urumva abaturage rwose burya nka 70% batuye Amerika bari condense muri East urumva bafata Michigan na Wisconsin ino yo bugenda Wisconsin ino yo na Wisconsin ariko n'umvuga nihuta gatuma
abantu batanyumva neza reka ngire ngende gahora ni ukuvuga ngo muri kara gace k'Iburasirazuba bwa Amerika niho hatuwe n'abantu benshi cyane n'ubukene niho buri ariko nanone n'ubukire niho buri aba bakire nyine bafite bya bikorwa uzasanga umuntu ufite nka famu nini cyane muri Montana agenda n'akajugujugu cyangwa n'indege agiye mu mitungo ye mu gihe hari abandi bantu bo hasi batuye za South Carolina za Pennsylvania babayeho mu by'ukuri ari abakene pe so abo rero nibo bagaragaza no kwivumbura no kubona n'inkunga bahabwa na leta zidahagije iyo rero uje uvuga yuko uzabitaho kongera imirimo kongera investment mu gihugu rwose nta shiti amajwi azabona kuko JD Vance ni umuntu wavuye kure niyo mpamvu nawe rwose yagaragaje yuko Trump yagaragaje ko ari we muntu uzarushaho kwereka Abanyamerika yuko bishoboka yuko wava kure ukagira ahantu yego ibi byabaye kuri uyu munsi wa mbere ndavuga iyi Republican National Convention yabaye irajya kumera neza neza niyo abademokrati bari kwitegura mu kwezi gutaha kwa munani ibi bintu urabona biraza gucura iki wa mugana n'abandi bati birarangira gute kuko iyo urebye noneho umuvuduko aba bagabo bombi bafite izimpande zombi birasa nkaho noneho harimo gushyirwa imbaraga reka noneho tuze kuba demokrati noneho bari kwitegura iyabo muri uku kwezi kwa munani tuzinjiramo abademokrate burya bo uretse ibinyamakuru bikomeye bibafasha bibavugira ariko mu by'ukuri nta ngingo baha abaturage kubera iki rero nazo bo nta byose ubona aribyo Biden yagezeho ntabyo Biden yagezeho nta nibyo burya na Obama yagezeho yaje avaye suka ariko mu by'ukuri igihugu cyazanzamuwe neza na Trump so rero muri make nta bintu byinshi bafite bavuga ariko bafite ibyo binyamakuru bikomeye bafite uburayi bafite nyine na za organization bavugaga zifite influence ku banyapolitiki bamwe na bamwe ushobora kuba wagura abantu bo muri politiki ariko abaturage bo hasi benshi ntabwo baramenya ni iki wenda akantu gato JD Vance afiteho intege nke ari kategorike ku bijyanye na abortion gukuramo inda urumva ariko ubundi abashyigikira abademokrate ni abantu bavuga ati dufite uburenganzira bwo gukuramo inda dufite uburenganzira bwo kuba gutya ariko mu by'ukuri ntaho bigarukira iyo bigiye mu noneho mu bijyanye n'inyungu z'abaturage ubona ko ntuza manifesto y'abademokrate nta bikonvenka rwose ariko izaba kandi barashyigikiwe kandi babonye ko umuntu ugurusha itangazamakuru akenshi burya ari ukuntu yinfluence abaturage bamwe na bamwe yes nyirango urakoze cyane ku busesenguzi uduhaye twa twifuje kuganiriza abantu badukurikira kuri Connection TV ni kenshi batwandikira mu butumwa bugufi cyangwa se bakandikana muri commentaire bitewe n'ubusesenguzi wabagejejeho reka ngushimire cyane ko Maître Abbé. Nsaza urakoze cyane umugoroba mwiza. Mugira ibihe byiza namwe. Yes, nandi ndi kumwe na Maître Abbé atugeza ubusesenguzi bugiye butandukanye ku ngingo twagerageje kwakusanyiriza. Reka namwe tubabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza. Twaganiraga ku matora ari kwitegurwa muri Leta Zunze Amerika ndetse kuri wa kabiri korwa byo kwiyamamaza ubu ngo twavuga kuri Donald Trump aho yamaze guhitamo uzamubera vice president mu gihe aramuka atowe ndetse akazamufasha mu bikorwa byo kwiyamamaza. Nge na Claude Ngoboka mukomeze mugire ibihe byiza nakagaruka. Ciao ciao.